Ntabwo ndi kubyumva neza. Oya, nguvuze, oya, nguvuze ngo Wanteye inda. Ndakwemye. Mbona bukeye vuba ra, iki gitondora munsi ndazifatisha hera, ah, kanebere rero. Ariko abantu nk'aba mama muri kumpamagarira iki? Ah, kasha mujya murambuza ibyo mande mongera. Ariko ubundi wowe uri kumpamagarira iki? Ariko abantu, ndagukupye, ndagukupye. Noneho kuba uri guhora uri kumpamagara ugira ngo hari ikintu wambikije ra? Mana, abasore b'ubu nabo he! Muhamagaye inshuro ya mbere yanga kunyitaba, inshuro ya kabiri yanze kunyitaba, iya gatatu harengeje aranankupa. Hahiye koko. Kanze ngerageze indi nshuro ya kane ndebe. Arongera arampamagaye kandi ngo ndebe. Ngiye gupfa kukwitaba, ariko nanjye sindakubwira ko ndi hano mu rugo. Ndabona mfashe noneho. Hello, chéri. Yego. Ese ko nari ndi kuguhamagara ntunyitabe? Erega urabizi ntabwo nakanga kukwitaba. Oya, ahubwo mbwira icyo ushakira, kuko ubu urukumva ndi kugenda ngende mu mupaka. Mbwire, kuko urukumva nshaka gutanga n'ibyangombwa, mbwire koko. Ase ko n'ubu udashaka ko tunaganira kandi ari we chéri wanjye? Ubu kumva ndahamagara ndi utari wowe. Ndagira nkubwire ko nje kugusura, nari nkukumbuye. Aro, buretse ndi gutanga ibyangombwa. Umva ngo nyandikire, ninduza. Nibyo nari ndi kukubwira, hari ahantu ndi. Oya, aho urukumva hari umuntu nari ndi kuvuga nawe, ndi mu mupaka, hari ahantu nari ndi kuva, ariko sinzi nimba turahahurira. Urumva ko nanjye ndi mu nzira ndi kuza, ukora uko ushoboye tuhahurire. Sawa. Komera sha, ni abantu nari ndi kuvugana nabo. Sawa sawa. Sawa, ndaje. Nibyo yigize. Muhamagaye ubwa mbere yanga kunyitaba, ubwa kabiri yanga kunyitaba, ubwa gatatu arankutse, ubwa kane nibwo amfashe. Twamaze gukora ibyo dukora, antera inda, none ubu ari kumva ndi kumuyombera. Abakobwa b'Igisenyi atuzi igice, niyo mpamvu nanjye niyemeje kujyana ibyanjye byose, iriya nzu turayibanamo. Ubwo uyu mukobwa kanzindukiye si ko bitari bisanzwe, ubwo saho ni amahoro, ubwo ndabirenze ni ibisanzwe wana. Ah. Ko mbona yitwaje ibikapu gusa nzaniye ibyo kurya, ah, wasanga avuye kukigura mu soko wana, ibyo ntibimureba. Yego ye. Humura gikumi, humura byose, humura birashira sha. None ko mbona witwaje ibikapu ngaho, hari ikikuzanye hano ra? Aho ni amahoro? Ase chéri, aho kunanyakira ngo untame karibu, uri kwihutira guhita umbaza iby'ibikapu. Ehe, nagira ngo numve, kubera ko ngewe mfite gahunda yo kwimuka. Turimukana. Kimukane n'ibyagusize, nge ndabwo ndakura, ndashaka kwimuka njyenyine. Ehe, ndaba aricyo kikuzanye. Ndumva utavuga neza, gusa ibyo si byari binzanye pe, kankubwira ikinzanye. Aho mbise numva ameze fresh. Niba ari ya gahunda ikuzanye, aho ndabyumva, Oya, aho ndabyumva, ahubwo kagira inguru umukobwa wanjye. Igitumye nkuzindukira, nari nkuzaniye inkuru nziza. Oya, ndikotse. Wowe yimbwire, kuko ndi kuva mbise mbikibongo. Yimbwire sha, yimbwire, ndanayikarabiye rwose iyo nkuru. Yimbwire, yingezeho. Nyine. Oya, ariko bimbwire wanaruke no kungezaho amatsiko wana. Nyine cyagiye twabikoze, ariko nari ntanabikubwiye. Nta gakingirizo wakoresheje, wanteye inda. No. Ntabwo ndi kubyumva neza. Oya, nguvuze, oya, nguvuze ngo Wanteye inda. Ugize ngo Ndakwemye. Nyine ubu ndatwite. Gatwitane n'abazimu. Murajya muramara kuzenguruka udusore twose, mutuzenguruke, mutunyuremo, mugire ute, nimumara kumva muhaze ngo yandeye inda. Waga njyewe unandebye neza sindera inda, mbivuye ku mugaragaro. Ngiyo nyuma no mu ijuru ndemere. Dore ndebe. Uvuze ngo iki? Ikindi kandi mu rugo bambwiye ko nsanga uwayinteye. Gategwa amabuye. Niyo mpamvu none waje wikoreye ibikapu, waje wikoreye ibikapu nk'umuntu waguze inzu ugiye kuyimukiramo. Ni uko nari nsanze umugabo wanjye ari wo wowe. Umugabo wawe? Wowe. Njyewe ntabwo ndi umugabo wawe. Toka shitani, mu izina rya Kirisito ndakwamaganye. Ibyo wakwigira byose, njye turanabana. Ariko ko ndi kumva uri kuvuga ibyo kubana, njyewe mba nangubwire, urufunguzo rutera inda narujugunye no muri wese. Ugize ngo Twabikoze twishimye, umbwira ko tuzabana. Ibyo wakora byose, turanabana. Ngo turabana? Ko ndi kumva utangiye gushyiramo amategeko ra, umva nanjye ngiye kwereka ko nzi kuyasenya sha. Ibyo wakwigira byose, turabana. Ngo turagira ute? Turabana. Kabane n'umunyana. Reka ngwereke ko ngenda ubana nawe yabuko. Ariko uri kumfata ibiki? Ufunze inzu yawe. Ushobora gufunga inzu yawe ugahita ufungurwa nawe muri gereza. Inde? Wowe. Sawa, ngaho binyereke noneho. Allo, ni kuri RIB. Wa musore wa ntende ubu ngubu turi kumwe. Mufate ntagucike. Hajya uvuze ngo iki? Ndavuze ngo ndagiye. Ujya he? Iyo mbimenya.